Shimira Bwenge, Bwenge abarunzeho. Ngo rero kubaka izina si umukino. Iyo ndirimbo n'umuhanzi wayirimbye ngo turi kumwe cyangwa ntituri kumwe, ngo ndika emu nika si fatanya so na si haguruka. Simbuka. Wowe usimbuka irimo wanjye gera. Ese wowe usimbuka iki? Cyokoze ashaka kubwira amuza nutamugira imbwa azahakugira umusazi, kuko mbona ukuntu uba uryamye mu gatuza wihwereje wagize gute, niyo mpamvu nta kintu mutagitunze. Yarabimaze. Kano ukuntu urya nabonye ufite inda imeze nka ruhurura. Noneho umunsi nazanye n'iyawe. Maze ukatujya Si tuvugisha. wazanye. Imfunguzo za muzo ugiye kuzitunga uti? Kubera iki kandi? Ku buryo ujya iwe ugafungura ukaryama ukagaruka. Nari naniwe. Ukajya kuruhukira iwe? Yego. None se nta wawe ugira? Ndahafite. Waretse agakorera akazi k'ububoyi. Niho iwanjye, iwiwe niho haba amahoro. Barumva nuje sinakubwiye abagore baravuga. Karame, karame igira neza ye. Chéri yawe. Gakomeye nari ni mu kaganiro ni oya, reka nzaguhamagara ejo. Tuba turi ku muhanda, umuriro, ubushyuhe bwabaye bwinshi, bugeze kuri dogere 400. Niyo mpamvu rero urimo gusambana cyane. Ariko Ariko wowe nagusambana. Ariko urimo gusambana, ukora gusambana. Ariko nawe urasambana. Ni ukuvuga ngo zana iminwa. Bari abagore nza mbona buri munsi buri munsi. Harya n'ibiki uri kubakorera? Oya, byeraga no kuvuga ngo njyewe mfite igikundo, kandi njyewe impamvu urabona rimwe na rimwe njyewe mfite inama nkunda bita uruka, urayizi? Nayo. Ariko uzigira telefone wanjye gerageza, nagira ngo ujye ubikurikirana urebe iyo ndayo bita uruka, nzaguhuza nayo. Iyi misatsi nuyitahana yuzuye uzantere amabuye. Azayinkura. Ya, ba, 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 None ba. se tuzatwapfuye? Aza gukura amenyo rwose. Oya, oya, umuntu wese ubwo umurongora gute? Noneho tumva Amasaha yawe kacyuzuye. Tumva n'abadiyasipora, rimwe na rimwe abadiyasipora batayoboza kuntesha umutwe ngo yabonye umukobwa w'inzobe. Aba iyi ni icyohe, nta mukobwa umurimo umwaza kuza kumuntesha nyamabondo bakora n'umukobwa mwiza w'inzobe nta telefone afite. Ariko urabura kubaga ngo bankunde, ukaba uri kubabwira icyo. Data munkunde kuko nanjye ndabakunda. Cyakoze icyo namukundiye ngatanga n'ak'inyuma. Ako nyuma, akanyama. Ak'inyuma. Ubu ngubu nkawe nk'umuntu waguha ataguhaye ak'inyuma yaguha akandi? Abanyarwanda ak'inyuma. Ukunda akandi? Ugomba kugarama kigatunuka nkayigusasekamo yumva. Ubwo wagerayo ryari? Dore haba rero uzi ko umuntu azakwimya, uzi ko tuzahora muri iyi myanya Reba gatatu. ukuntu ungana, si uwanshobora. Maze nabara kukwikorera wangegera we. Yego. Ibyo mpuye Nanone nabyo muri aka kanya ntabwo nzi ari ibiki. Ni ibiki? Nuko duhuye aya masaha. Kazi karabuze. Hari ibintu mba nikoreye. Ni ibiki wikoreye? Ahaha. Sinjya mbibona, si ibyo abandi bagukorera. Ariko umuntu wawe yambwiye ngo uranyara. Abanyumvira habaho se umuntu utanyara? Babaho, wowe urananinya. Abantu bose baranyara bakananya rwose. Muri abafana banjye. Kujya kubasura. Reka reka. Nanjye nagarutse. Tuba turi mu kaganiro, oya. Oya, oya.